icyo nifuza kwitangaza makuru nuko mwankorera ubuvugizi cyane cyane ndasaba perezida wa Repubulika mugende mumubwirire anshakira ahantu ho kuba mbashe kubona uko aba bana babaho nge umukuru afite imyaka 15 yavutse 2006 umuto yafite imyaka 5 Uwaje neza Solange ni umuturage utuye mu kagari ka Rwimbogo mu murenge wa Nyarugunga mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali harimo kurira yo kwarika natabaza inzego zitandukanye ngabe yakurwa muri ubu buzima mu mushaririye ngo kubere yuko nyuma yuko umugabo wamutaye mu nzu y'ubukode akaza kubura yo kwishyura bakamuta hanze yaje gucumbikirwa n'undi muturage wo muri uyu murenge wa Nyarugunga amubwira ko ngo amuhaye akazi k'izamuri y'iyi nzu yari irimo kubakwa ngo kubere yuko imirimo yo kubakwa yari yahagaze bitewe n'uko uwayubakishaga ubushobozi bwari maze kuburu ngo yaje gutungurwa nuko yaje gusohorwa muri iyi nzu ndetse akazajya habwa n'impapuro zimuhamagaza ku murenge wa Nyarugunga ngo zimubwira ko agomba kwishyura amafaranga y'ubukode angana n'umwaka wose ngo mu gihe amaze muri iyi nzu amezi 8 we avuga ko yari yarahawe akazi ko kuyirarira agomba guhabwa amafaranga 20,000 buri kwezi ngo none kuri ubu ngubu akaba arimo kwirukanwa muri iyi nzu nta n'icyatana hawe nabaye ahangaha muri iyi nzu mubona ituzuye nyishyizwemo nk'umuzamu wo kurinda ibikoresho byari birimo banyemera ko bazajya bampa amafaranga 20,000 noneho nyuma basubira inyuma bajya kundega yuko ngo ngiye ngo ndimo amafaranga y'umwaka y'ubukode none ngiye cyifuzo cy'anyamukuru nuko nafashwa nkabona homba nkabona nerekezwa kwerekezwa n'aba bana kuko nta bundi bushobozi mfite nta n'ukundi nanabigenza icyo mbona kibyihisha inyuma ngiye nta nubwo nanakimenya gusa nitotezwa nihohoterwa kuko ngiye urabona ko iyi nzu ufite ubwenge ntago waza gukodesha ahangaha nahaje nk'umuntu hawa akazi mu gihe cyo guhembesha nkaho nagahembwe biruka bajya kundega dore impapuro za gitifu w'akagari n'iz'umurenge ngiziriya ntabwo ari ibintu mbeshya urumva ubwo rero ni ibintu bigaragara none nge mpungenge mfite nk'abafite mpungenge nk'izo uyu mwana ubona ngana gutya ko ashobora kuzagira umuntu uza kamuhohotera akaba yamwangiza ubona afite imyaka 15 nange akanyirwa mu buyede sinirwa hano sinirwana nabo kandi ntago nabasha kubacunga kuko urabona ku buzima nta wabukuriramo ngo agire igitekerezo kizima umugabo wawe ari hehe mugabo wanje ntawo hari yasiganye abana bana aragenda yagiye mu 2017 kwabagararya muri kemu icyo nifuza kwitangaza makuru nuko mwankorera ubuvugizi cyane cyane ndasaba perezida wa Repubulika mugende mumubwirire anshakira ahantu ho kuba mbashe kubona uko aba bana babaho umukuru afite imyaka 15 yavutse 2006 umuto yafite imyaka 5 kwegereye kiza Sabina Irena ari nawe nyiri iyi nzu yari irimo kubakwa dore ko kugeza n'iyi saha ino nzu ikirunzemo ibikoresho byayubakaga nk'imicanga broke sima ndetse n'ibindi n'imiryango akaba ari ibirangarira usibye icyumba kimwe uwaje neza n'abana be babiri baryamamo aho kuryama nabwo ari ugukumbagara Kiza Sabena avuga ko uyu muturage yamuhaye inzu amwemereye ko azajya amuhiye amafaranga y'ikode 30,000 ngo ariko nabwo akaba yarishyuye amezi 2,200 bivuze ko yabonye 40,000 naho ngo ikijyanye no kuba yaramuhaye ino nzu nk'umuzamu ibi byabitera utwatsi njye nitwa Kiza Irene Sabena tuye mu murenge wa Nyarugunga akagari ka Rwimbogo umudugudu wa Rwinyana ikibazo nahuye nacyo arimo nubaka nubatse maze gusakara inzu nyishyizemo inzugi n'amadirishya amafaranga arashira amafaranga ashize mpagaritse ibikorwa nakora kugira ngo nzabanze mbona ayandi umufundi wanyubakira arambwira ati mami atwara abantu baba badashaka gutura muri turiya tuzu two hirya nka za Masoro bashakwe kutura nko muri Kanombe kandi badashoboye amazu ahenze atotse nko kuzanira umuntu baba babamo bakaguha amafaranga make y'isukari ukajya wigurira yenda nako gahunga nti nta kibazo ati kanze abaza tubashizemo ati twabashiramo amwe bati madirisha ati bakabamo tukajya guha 30,000 none kugeza ubwo uzayongera ukongera ukubaka ntamwe nta kibazo uzabaza ngiye kumva uyu mugore Solange waje neza arahanterefona ari mu masaha yo mu gitondo ageze hari haruguru ati nitwa arayivuga
ati ntabwo nzi ariko noherejwe na kana akavuga umufundi wubakishaga inzu ati yambwiye yuko ufite inzu nti ariko nini zitarangiye ati se yarabikubwiye ati ati nta kibazo nti murangira yiraraza nsangana arambwira ati ngewe nari ntuyo ruguru ati nabaga munzi y'ibihumbi 50 none amafaranga ati umugabo ati yarantaye ati yibye umuriro wa WhatsApp ati baramufunga ati none ati inzu y'umutaniranira ati kandi yagiye yibye amafaranga miliyoni 1,200,000 y'ikibina nabika ati nari nkuri ikibina ati nsigara nkora nyishura ati bituma nkungabana mbura amafaranga ati nubara ikibina ndimo ati bisaba ngo banyishure 600,000 atariko bazanyishura mu kwezi kwa 12 aturi niyo mpamvu nta mafaranga mfite ariko ndi hafi gufata ikibina ati none ati nagira ngo umfashe nguha amezi 2 ngwibi 40 ninjire mu nzu none nyuma y'amezi 2 nzajya nkwishura 30 nibyo ati uko nyuma yo kungura utuntu duteye imbabazi yambwira uko umugabo mutanya abana uko umugabo afunzwe n'iki n'iki numva nagiye mfashwe nk'umubyeyi mugenzi we ndamubwira nti none se ibihumbi 40 mbanza ndamutwara mwereka inzu urabona uzahashobora ukaba ati njye nta kibazo rwose ati nta kibazo ama ibihumbi 40 mpamagara umuntu ukora umuriro atwarira aya masinga yo kubara kugira ngo atware umuriro agere iriya ko numvaga agomba ku atagomba kujya ahantu hijimye umuntu atwarira amasinga agerayo no kubikora dusaga 35 ndabimuha arabikora mu 40 nasigajeho 5 gusa ubwo amezi 2 arangiye yishyuye ubwo ariko muri ayo mezi 2 bitewe uko namwakire nibwira ngo ni umuntu nyine koko wagowe koko ubwo ndamwigira urabona afite abana ndi hano njye nyine urabona ko ndi umubyeyi uba wenyine nateka nk'abana be nkabagaburira nawe nkamaze ariko se kutajya ku kazi atari ga turabona ati na 40 nagwaye ati narabisabye ati nta mafaranga mfite ati n'ese umuntu wakoraga iki ati nacuruzaga agataro ati ncuruza imineke atari ko atanuka no mbe ndahatinze ati abantu bose ndabaza ati nahaga imineke atari ko ati nabuze amafaranga n'ese ubu nsimbo n'abantu bacuruza agataro bakoresha amafaranga make ati nti nabonaga bari bakorera bakoresha 5-10 ati rwose ati ubwo ati ahubwo nguje nanjye nasubirayo ngakora mfata ibihumbi 20 ndabimuha bimuha yatangira kujya agenda akarangura za avoka agacuruza gutyo gutyo bigera nko mu kwezi kwa 10 mu kwezi kwa 10 arambwira ati mami nko mu kwezi kwa 11 kwa 11 ntihaga mbese biri hafi kugera mu kwa 10 nako turi mu kwa 10 ambwira ati mami rero ati waramfashije mu 2020 ati ariko ati abantu bari mu kuntuma imbuto nyinshi n'iki n'iki ibintu byinshi ati nawe simfite amafaranga ati kandi ari kuzakorera amafaranga menshi ati nawe nkakwishyura ati kandi nange ngasigaza igishoro nti none washaka gica ati nagira ngo ngurize 100,000 ndambwira rero ntabwo nakuguriza 100,000 ntibaze umugore ntazi waje ngo arakodesheje akaba nta n'amafaranga mpa none akarengera ari gusaba igishoro bimeze gute ngeze ndamubwira ni oke reka nguhe 80 none twongere nayo bya bindi 20,000 none sinzi uko ubwenge bwaje ntitwandikirane ati sawa ntitwandikirane niba uzayama uzayame mu kwezi kwa 14 niho nzajya gusura abana nzanyakeneye ati sawa ndayamuha arakora amafaranga agiye kujya muri nayo ngiye kujya muri Uganda mu kwezi kwa 12 arayanze na kutaki 26 ibihumbi ijana niba ari uko twandikiranye sinzi arayama amaze kuyama ndamubwira ndi rwose urakoze ahubwo ni igipapuro cy'amasezerano ngira ngo nzagishaka ni uko mwaje ntabwo nari nari kukibereka arayama amaze kuyama ndagenda nigira isafari ngarutse mu kwa mbere arambwira ati mami ati atubu ati n'iminsi kwa kunugara n'uzi iminsi bikuri agiye gute ati iminsi bikuri atereka ati nta kigenda ati burya ati hari umuntu wambaye ya mafaranga ati ndayagwana ngakuguhemukira ati cya kibina ntise amafaranga y'ikibina ntabwo wayafashe ati ntabwo twafashe ati umugore wagomba kuyaduha ati yavuye kuyakura muri banki ati baramugonga atarangiza ajya Kanombe mu bitaro ati rero ati dutegereje ngo azavuye mu bitaro ati naho nzaguhana yawe y'ubukode ntene ubwo
abarandagiye ntegereje umugore azava mu bitaro Kanombe ngo niho azabaha amafaranga ndategereza ndategereza bigeze mu kwa nk'umukwa kabiri ese ubu umugore nti yava mu bitaro ati nti yavamo atahubwo atari namukuru wanjye uvuye muri Canada twarongowe ati bamukuye miliyoni eshatu ati zo miliyoni eshatu ati barasha kuzitugabanya ati tuvuka nawe turi batatu buri muntu akabona imwe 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 ati none mami ati zo miliyoni bazamiyo miliyoni ati mbese yo nzabona mbere kurayo naye ati niyo nzakwishura he nta kibazo nkomeza ntegereje ndategeza akomeza nshiraho ariko ubwo abantu bo hanze bamuzi nge ntago nari muzi bakanga batura umugore ngo azanye wa wizanira shitani ntajya yishura inzu bati naho yavubuye polisi yabanje kumujugunya hanze ati rero ahora agenda avuga kuri watazahishura ko ari mu mwobo ko ari mu bitaka ati tukamubwira se ni mu mwobo ni mu bitaka kuhamuze ibitaka nibyanyirabyo gucyuta bimusubiza ati ngiye hariya ntago nzahava ariko nta nubwo nzahishura abantu bakaza bakabimbye kumva ntibishoboka kaze umuntu yakwa ngo uva mu nzu itari yavuga ko wamuhaye inzu nki yari kugirinda ari izamuze ntabyo nari kuyimana muzi nta nzamu nari nkeneye nkubwiye ko namuzanwe n'umufundi n'uwo mufundi amunzaniye arahari ari bubabwira uburyo yamuzanye namuhamagaye none kugeza kuri uyu munsi wa none aravuga ko ashaririwe n'imibereho unabibonye n'ijisho mugana abona ashaririwe n'imibereho ku cyifuzo cyanyu igihe ku cyifuzo cye n'abana ngo akurikira iki azagenda abanje kwishyura ikode n'iribura ubwo azagenda decisions ngiye uko mbibona bya byo ngo ashaririwe n'imibereho ntabwo ari ko bimitse nukubyikora kuko we arashaka ngo leta imuhe ngo inzu y'ubuntu nicyo kintu akurikije nicyo ashakije ariko ntabwo ari uvuga ngo ni imibereho kuko impamvu atari imibereho umukuru w'umudugudu yarambwiye ati genda ushake inzu ijyanye n'ubushobozi washobora tuyikwishyurire tukwimure tuzane imodoka tukwimure tuyikwishyuriye tukugeze aho hantu none nyuma ayo mezi tuzakwishyura nashirayo uza ushoboye kwikomereza aranga turagenda tubinaniranye mu mudugudu umudugudu ampimbara tujya ku kagari arambwa ati jya kugara turi mugure ntabwo ashobotse sinzi ikintu ashaka tujya ku kagari nabwo bamubwira gutyo ngo ati genda ushake inzu kugira ngo uyu mukecuru umuhe amahoro iwe ntabwo wakwanga kuva mu nzu y'umuntu genda ushake inzu tuyikwishyurire tuzaze tukwimure tugutwaye tukugezeyo ahasigaye amezi tuzakwishyura narangira uzagushoboye kwikomereza nabwo aranga nuzugwangura gute kw'imibereho y'umushaririye leta igerageza kugira ngo imufashe akanga akavuga ati sinzava hariya urimo kumwishyuza amafaranga angahe ndamwishyuza ubu ngubu agejeje umwaka yishyuye amezi abiri gusa uyu mubwiye mirongo ine namushyiriyemo umurongo asigazaho bitanu gusa umuriro mwaje kuwukata ariko ntihaca nyine nawe ukase ari uko nyine tugiranye ibibazo ahavuga ngo yaranyishyura atarigeze anyishyura n'igikeri acyanira ubusa amazi avomera ubusa ndabikata ntusa niyo namwe nizana amafaranga nyishyura ukwezi kumwe yibura nyaguremo umuriro ngo ushyirireho atekada byose ashaka iby'ubuntu ariko amakuru naje kumenya ngo aho yabaye hose ntajya yishyura inzu niko abayo n'ubuyesiko nawe urasaba kurengana nanjye ndasaba kurengana kuko rero urabona nagombaga kugira kuvugura ibikorwa byanjye byo kubaka yaranze inzu niyo bakarabiramo niyo bitumamo niyo kugira ngo mbese ngire icyo mvuga ambonereho ariko ngakekega mba ndi hano ndi kuri kino ya urinzi simvuga sinkoma ngewe tugeze mu buyobozi kubera ibigambo nk'imuhinzi ibigambo yashutse agaragaza ko ari umuntu w'umukene umeze nabi nihutira kumuha ahaba ntitaye ngo dukore amasezerano noneho kubera tutakoze amasezerano arabyifashisha kugira ngo ahakane ko anyishyura ko abona nta kintu ntagaragaza ko anyishyura noneho mu buyobozi ngenda ababwira nti noneho ndabona icyo afite ubwoko ko ari amafaranga kugira ngo atanyishyura nabyihorere ayo mafaranga yatwara ayashakisha ahandi njyamo inzu yanjye nikorere ibikorwa byanjye rero ku bwanjye naramubwiye ko nta mafaranga amafaranga yihorere ariko ansubize ibyanjye nshobore kwikorera ibikorwa byanjye ku ruhande rwe wowe uravuga uti amafaranga y'ikode nayihorere yigendere nkore ibikorwa byanjye nawe akavuga ati nyamuneka naje muri iyi nzu ari akazi k'izamu amafaranga nakabaye mpabwa ari ibihumbi makumyabiri mu kwezi ariko sinyabona we avuga ko ari kode ari izamu warishyuza izamu wo kwishyuza ikode
ahanga biraza kugenda bite ikiza kubagaragariza ko atari izamu ngiza amahirwe umuntu wamunzaniye arahari yaje arabibasobanura neza ubwo muri bavana umenye ko yatsakazi kizamu cyangwa koko ko ari inzu yaje jama yasaba ko ariyo gukodesha ubumakishaga iyi nzu na washimangira ko Solange yahawe iyi nzu nkuje kuyibamo mu bukode ngo kuko yari yabuze ahandi ho kuba akabona ko hano hakwiriye kuba yahatura ntabwo yaje ari umuzamu umuzamu se yashaka umuzamu w'umudamu abo basore bari mu karitsiye bose bashaka kubuzamu mu mashaka umuzamu wiki nta muzamu ngezamo yaje yishyura nk'umupangaye Uwaje neza Solange avuga ko buno buzima bumushaririye kandi ababajwe n'ubu buzima bayeho ngo mu gihe yegera n'ubuyobozi ngo bukamutera utwatsi bukavuga ko yakagombye kugana Farije ngo dore ko ari n'umugenerwabikorwa wa Farije nta muntu utazi ikibazo cyaje ko wabona nagiye mbandikira inzandiko mbasaba ubufasha ariko ntabwo nabashije kubona ngo wabashije kunyakira ngo tuvugane yarambwiye ngo ibibazo byanjye ngo nzabijyane muri Farije ndakubwiye ni igitifu w'akagari yarambwiye ngo ibibazo byanjye nzabijyane muri Farije ngo n'umugenerwa bikorwa wa Farije umurongo wa telefone twahamagaye umunyamabanga nshingwa bikorwa w'umurenge wa Nyarugunga kuri iki kibazo inshuro zose twamuhamagaye ntiyafata telefone ye ngendanwa tunamuha ubutumwa bugufi ntiyabusubiza icyatumye duhamagara ubuyobozi bw'akarere ka Kicukiro nabwo bwanga kutwitaba ushinzwe itangazamakuru muri aka karere nyuma aza kuduhamagara tubwira ko umuyobozi w'aka karere ayoboye inama atabasha kwitaba adusaba ibyo dushaka kumubaza turabimumenyesha Kuva icyo gihe kugezana n'iyi saha ubwo twatunganyaga iyi nkuru ubuyobozi bw'aka karere bwari butaragira icyo budusubiza kuri iki kibazo uyu muturage agaragaje ibi mu gihe abaturage mu turere dutandukanye badahwema kuvuga ko ngo abafite ubushobozi buke batuzwa nyamara ugasanga hari abandi baturage bakibayeho mu buzima bubashaririye ukibaza igihe kino kibazo cy'imibereho mibi y'abamwe mu baturage kizakirirwaho umutemeri bikakuyobera BTN TV mu murenge wa Nyarugunga mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali ndindahiro Valence Papa